Yes, ngira ngo ni hano twari tugeze kubo twari turi kumwe muri video ya mbere, aho twari tugeze aho ushyiramo amafaranga yo kwiyandikisha mbere y'uko utangira kuba wakora ibibazo. Warangiza nkwibutsa yuko uhembwa 200% y'amafaranga wakinnye wiyandikisha. Niyo mpamvu hano harimo ibyiciro bigiye bitandukanye, twe twabaye duhisemo kuri 300 kugira ngo tubereke ukuntu bikorwa kugeza utangiye gukora nyine ibibazo, process yose. So rero reka duplayinge akavideo nari maze gufata ndimo ndabikora. Nta kindi hariya twahisemo, nta kindi hano tugiye gukora, turashyiramo nimero ya telefone nk'uko ejo twabibonye. Ushyiramo nimero ya telefone, numara kuyishyiramo wemeze, ukemeza barahita bakubwira nk'ibisanzwe ati emeza rimwe, nurangiza ushyiremo PIN yawe. Ngira ngo wabonye ya 300 agiyeho. Hano ni ugukanda rimwe ubundi ugahita ushyiramo PIN yawe, bihita biza gutyo, nta kindi, urakanda rimwe uhite uba washyiramo PIN yawe, bifunguke gutya, ushyiramo PIN ubundi wemeze. Numara kwemeza amafaranga arahita agenda, ubundi ibibazo nukanda ibikurikira birahita bifunguka bize ubashe kuba watangira. Reka dutegereze gato, ntabwo nari gushyiramo PIN, mweho urimo urabibona birumvikana mwari kundebera PIN, niyo mpamvu hariya mba napausinzemo nyine, ariko nushyiramo PIN birahita bikunda. Sorry, hano bampamagariyemo ariko birarangiye. Urabona ko nyine urabizi iyo baguhamagaye connection ihita isa nk'ivuyeho, ariko turahita dukomereza aho twari tugeze nta kibazo. Numara kuyishyiramo PIN bikunze, urahita ukanda ku bikurikira, then ibibazo bihite biza. Ngira ngo urabibona rero, bahita bakubaza uriteguye gutangira ibazwa? Ubwo niba witeguye uravuga yego, ubwo urahita ukanda ku bikurikira. Dukande ku bikurikira turebe ibintu biza. Tayari ugitangira nakubwiye ko gusubiza ari amasegonda 12. Ubonye ko yahise atangira kwibara aho hasi 8, usome ikibazo, ikigereranyo cy'inshuro umuntu ahumeka ku munota ni inshuro zingahe? Njye nahisemo inshuro 20, ariko njye nakishe bahise bambwira ko atari byo. Urabizi ko iyo unakishe bahita baguhereza igisubizo, ya message ngira ngo urayibona twishyuriyeho za turasa zo kwiyandikisha ko ari bwije, aribwo avuye kuri MoMo, ni inshuro 15, ubwo nakishe, aha nahise ngaruka inyuma, ariko ngira ngo murabibona ni kuriya bikorwa, uhita utangira kubaza, kuba wabazwa nyine uko bigenda muri rusange. Njye hariya nari nahisemo ubumenyi rusange nyine, ngira ngo murabibona hari ubumenyi rusange, siporo ndetse na music, uhitamo aho ushaka ukagerageza amahirwe ukareba ko ibyo bibazo wabasha kuba wabikora. So niba hari ibindi bibazo mukomeje kugira guys, mutwandikire muri comment turabasubiza, nibyo byiza kabisa kugira umuntu aca inbox, abandi hehe muri comment turajya duhita tubasubiza. Murakoze cyane.